Ndabasuhuje mwebwe abankurikirana kuri iyi sheni ya YouTube channel. Data abaha umugisha kandi abashyigikire muri byose, abayobore kandi ni ukuri ahindure ibyanze guhinduka ku buzima bwanyu. Ni Esiteri umutoza ku bankurikiranye bwa mbere, mfite insanganyamatsiko ivuga ngo Afurika bohoka. Afurika bohoka. Ni byinshi Abanyafurika twaciyemo, twarababaye bikomeye imyaka myinshi dukoresha uburetwa, ariko Data arashaka kubohora Afurika, arashaka guhindura Afurika. Ni ubwo butumwa, ni muri urwo rwego rero ubutegetsi bwose butajyanye n'icyo cyerekezo, ubuyobozi bwose butajyanye n'icyerekezo cyo gutekerereza abaturage, cyo guhindura Afurika, ubwo buyobozi bugiye gukurwaho. Ubwo buyobozi bugiye gukurwaho. Niyo mpamvu rero aka kanya mfite mesaje ku gihugu cy'u Burundi, ariko si cyo mvugaho cyonyine, n'ibindi byose uko Imana izagenda intuma nzabitangaza. Ubushize nababwiye ibintu 7 byatumye Uwiteka ababara akagambirira gukuraho ingoma y'u Burundi. Uyu munsi ngarukanye ibindi bintu 9 byatumye Imana ibabara, iravuga ngo noneho ubu bwami ngiye kubuha Dawidi. Ibyo byose uko Imana izagenda ihishura tuzagenda tubivuga. Rero muri ibyo ni ubuhanuzi bushingiye muri Amosi igice cya 1 n'igice cya 2. Muri icyo gice cya 2 urasoma ku murongo wa 1 kugeza ku wa 6. Muri ibyo rero ndavuga ikintu cya mbere cyababaje Imana, ni inkoni abantu birirwa bakubitwa, mbese ni urugomo. Hari abantu birirwa bakubitwa, bakubitirwa ubusa, inkoni, urugomo. Bakubitwa nyine niba ndi bubyite polisi yaho, niba ndi bubyite simbizi, ni ubyumve urugomo ruri aho mu gihugu. Abantu birirwa bakubitirwa ubusa, abantu birirwa bahohoterwa, bakubitirwa ubusa, badafite ijambo, badafite uruvugiro, badafite aho bari burege, badafite uri bubarengere, birirwa bahondagurwa, birirwa bakubitirwa ubusa, birirwa bakwa ibyabo, birirwa banyagwa ibyabo. Abo bantu amarira yabo Uwiteka yarayabonye. Icyo gituma Uwiteka agambirira gukuraho ingoma y'u Burundi. Icya kabiri ni abantu bafunzwe. Hari abantu bari mu makasho bazira ubusa, hari abantu benshi bazira ubusa, bafungiwe ubusa. Hari abantu bafungiye ubusa, bazira uko bavutse, bazira uko baremwe. Ibyo byose byababaje Imana, igambirira gukuraho iyo ngoma. Icya gatatu, hari abantu bahunze iyi leta, barahunga, bari hanze y'igihugu. Ariko na n'uyu munsi muracyabafitiye umujinya. Barabahunze, bari hanze, ariko umutima wanyu nubwo bavuye mu gihugu, umutima wanyu ntago wigeze ubohoka, ntago wigeze utekana, kugeza n'uyu munsi muracyabafitiye umujinya kandi barabahunze. Iyo umuntu ahunze akagenda, ntekereza ko wakabaye utuza, kuko nyine aba yagusigiye ibyawe yigendeye. Ariko imitima yanyu n'ubu iracyabafitiye, n'ubu iracyabishye, kugeza n'iyi saha imitima yanyu iracyabishye, muracyabafitiye umujinya, muracyashaka no kubahiga n'aho babahungiye. Ibyo byose byababaje Imana, igambirira gukuraho ingoma. Icya kane, hari abana bicwa bavuka, hari ababyeyi bakuramo inda kubera kubahangayikisha, kubera kubatoteza, kubera za nkoni, bigatuma niba atwite inda yivamo. Izo mpinja nazo Imana yarazibonye, birayibabaza, igambirira gukuraho iyo ngoma. Icya gatanu, hari amagufwa y'abantu mutaburura mukayakoreraho ubufindo, mukayakoreraho ubupfumu. Ibyo murabizi, nubwo abanyagihugu benshi batabizi, bikorerwa hagati y'ubuyobozi n'abapfumu, ariko kubera ko Data areba n'ibyiherereye, yarabibonye, arabizi, arabizi. Bantu mutaburura, hari uwo mwazanye mubeshya ngo ni ukugira ngo mumuhe icyubahiro ahambwe mu gihugu. Sibye ko atari nawe wenyine, nyamara amagufwa ye mwashakaga kuyakoreraho ubupfumu, kugira ngo murebe ko byibura iyo ngoma yanyu yarama, kugira ngo murebe ko byibura mwaguma ku buyobozi. Ariko ibyo byose Imana yarabibonye. Ako gashinyaguro mwashinyaguriye abo bantu, mutaburura imva zabo, mufata amagufwa yabo, muyakoreraho ubupfumu, ibyo bintu Imana yarabibonye, ije kubahorera. Ibyo byose bitumye igambirira kubakuraho kuri iyo ngoma. Icya gatandatu ni ubukene. Muhora mwifuza kubona abantu bashonje, muhora mwifuza kubona abantu babayeho nabi, muhora mwifuza kubona Abarundi n'Abarundikazi bitera itaka. Ubukene bafite aka kanya nimwe mwabugizemo uruhare, ibibazo bafite aka kanya nimwe mwabigizemo uruhare, kuko iyo mutagira uruhare mwari gushakisha uburyo mwakora kugira ngo byibura igihugu gitere imbere, kugira ngo inzara ishire, kugira ngo ibibazo aka kanya Burundi burimo bigire gute, birangire. Ariko mwaricecekeye kubera ko mwe murimo kurya nyine amafaranga bakabaye bakoresha, ibyakabaye bibateza imbere, byakabaye bibahindurira ubuzima, ni mwebwe murimo kubirya, ni mwebwe murimo kubisahura, mwebwe nta kibazo mufite, mwarariye, muradamaraye. Ariko abenegihugu bafite ibibazo, benegihugu barashonje, ni mwebwe mwabigizemo uruhare. Ibyo nabyo byatumye Uwiteka arakara, agambirira gukuraho ingoma yanyu. Icya karindwi ni ruswa. Ruswa aho ngaho hatsinda ufite amafaranga, ntago hatsinda ufite ukuri cyangwa ibimenyetso, ahubwo hatsinda urimo gutanga iki? Amafaranga. Batanga amafaranga bagafunga umuntu bamuzijije ubusa, batanga amafaranga bagakubita umuntu bamuhoye ubusa, uratanga amafaranga bakamwambura ibye mukabitwara, uratanga amafaranga, ruswa. Ariko ibyo byose Uwiteka yarabibonye, agambirira gukuraho ingoma yanyu. Icya munani ni ubwibone. Icya munani ni ubwibone. Mwaribonye, mwishyize hejuru, mwumva yuko nta wabashobora, mwumva yuko mukomeye, mufite igisirikare gikomeye, ishyaka ryanyu rimaze imyaka myinshi ku ngoma, nta muntu n'umwe wabashobora, nta wabakura ku ngoma yanyu, nta n'uwabakura ku myanya yanyu, mbese mwaragafashe, mwaragafashe. Murangije kumva ko mwagafashe, mufite abapfumu bakomeye, mufite abarozi bakomeye, mufite ibyo mwishingikirijeho bikomeye, mbese mwumva yuko murangije muribona, mugira abo mwicaraho, mugira abo mwicara ku mutwe, mugira abo mutsikamira, mugira abo mukandagira, mubwira ngo muryame hasi tubace hejuru. Mwaribonye mu buryo bwose, ariko hahirwa uwuca bugufi, Uwiteka akaba ari we umushyira hejuru. Uwishyira hejuru azacishwa bugufi, kandi uwicisha bugufi azashyirwa hejuru. Aka kanya babandi mwasuzuguye, babandi mwimye ijambo, babandi mubona nk'abanyantege nke, babandi mubona nk'insuzugurwa, babandi mwirukanye mu gihugu mukabagira abasuhuke, abandi mwabonaga yuko ntacyo bashoboye, abo nibo bagiye kubayobora, abo nibo bagiye kubategeka. Abo ngabo byo mwifurije abandi nibyo bigiye kubabaho. Zobo mwabacukuriye nimwe mugiye kuzigwamo. Ikigoyi mwabateze nicyo mugiye kugwamo murimbuke. Zaburi 35 umurongo wa 1 ugeze ku wa 18. Ikigoyi, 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 ikigoyi mwabateze nicyo mugiye kugwamo murimbuke, nicyo mugiye kugwamo murimbuke, kuko Uwiteka yarangije kubakuraho amaboko. Uwiteka yarangije kubakuraho amaboko. Icya 9 ni ubusambanyi. Uwiteka araje ashyire ku karubanda bya bindi byose mwakoreye mu mwijima, bya bindi byose mukorera ku mariri yanyu, mwakinze inzugi, mwihishe, byo mukorera mu mahoteli, mwakinze, mwihishe. Uwiteka araje abishyire ku karubanda. Amafaranga yakazamuye umukene, amafaranga yagakoze ibindi, muririrwa musahura igihugu, amafaranga yakabaye yubaka ibikorwa remezo, yakabaye akora imihanda, yakabaye akora n'ibindi, ayo niyo mwirirwa muhonga abagore. Ndimo kuvuga abo mu nzego nkuru z'ubuyobozi. Busambanyi bwanyu, busambanyi bwanyu, busambanyi bwanyu buteye Imana kubaca ku ngoma, buteye Imana kubaca ku ngoma, buteye Imana kubaca ku ngoma. Ibyo mwakoreye mu rwihisho, mwanya wo gutekereza bene gihugu, mwanya wo gutekereza ku cyo mwakora, ntekereza yuko Niyo waba uri injiji. Mu ishuri iyo murimo kwiga hariho abantu baba batazi ubwenge ariko bazi gukopera. Cyane yuko Uwiteka yampishuriye ko murimo gukora n'ibyo mutazi. Murimo gukora ibyo mudafitiye ububasha. Ariko niyo waba nta bwenge ufite, mwakabaye muzi no gukopera. Mwakabaye mushishikazwa no kureba ngo se ibindi bihugu byateye imbere byakoze iki? Ni iki bakoze kugira ngo natwe tugikore igihugu cyacu gitere imbere? Mwakabaye mushishikazwa no kureba ngo ese ni iki twakora kugira ngo iyi nzara irangire? Ni iki twakora kugira ngo tubane mu mahoro? Ni iki twakora kugira ngo ibibazo by'ubukene bishire? Ni iki twakora kugira ngo igihugu cyacu tukigeze ku iterambere? Ni iki twakora? Mwakabaye mushishikazwa no kureba ngo ni iki twakora kugira ngo amateka y'u Burundi ahinduke? Ni iki twakora kugira ngo intambara zishire? Ni iki twakora kugira ngo tureke hareke kuba amacakubiri, ahubwo twese mwakabaye mushishikazwa no kureba ngo ni iki twakora, ni iki cyakorwa, ni iki cyahindura amateka yaranze igihugu cy'u Burundi. Mwakabayemo aricyo mutekereza. Mwakabaye muri gushishikazwa no gushaka umuti w'ibibazo, ariko muri mu busambanyi. Mwashyize imbere ubusambanyi, mwashyize imbere ubusambanyi. Ariko ibyo byose bibabaje Uwiteka. Niyo mpamvu yavuze ngo abaciye ku ngoma. Abaciye ku ngoma. Mwashyizwe ku gipimo, bigaragara yuko mudashitse. Ubwami bwanyu buranyazwe, buhawe Abamedi n'Abaperesi. Mwapimwe, bigaragara ko mudashyitse. Mwarapimwe, bigaragara ko mudashoboye. Mwarapimwe igihe kinini, igihe kinini mwarapimwe. Imana yarabapimye. Genda ireba hose, genda ireba mu bikorwa, genda ireba mu iterambere, genda irareba mu buvuzi, iragenda, igenda ireba. Genda ireba mu mashuri, iragenda muri za minisiteri, iragenda igera mu basirikare, iragenda igera mu bashinzwe umutekano mu nzego zose, iragenda igera muri polisi, iragenda irapima, irongera irapima, ibona ko mudashoboye, ibona ko mudashoboye, ibona ko mwashyizwe ku gipimo, mwashyizwe ku gipimo, bigaragara ko mudashitse, bigaragara ko mudashoboye kuyobora. Niyo mpamvu ikiganza cyanditse ku rusika. Niyo mpamvu ikiganza cyanditse ku rusika ngo meni meni teke ufarisini. Mwapimwe ku gipimo, bigaragara ko mudashyitse. Ubwami bwanyu buranyazwe, buhawe Abamedi n'Abaperesi. Mureke gushaka kw'Imana aba ariko gukora. Mureke ubwami bw'Imana aba aribwo buza. Mureke Imana yikorera ibiyihesha icyubahiro, kuko igihe kirageze ngo yigaragaze. Igihe kirageze ngo yigaragarize Abarundi. Igihe kirageze ngo yigaragarize Afurika. Isenye ibyo bigirwamana mwishingikirijeho, mwarangiza mukagambirira kumara Abanyafurika. Itesha agaciro ibyo mwakoze byose by'ubupfumu, ngo mugume kuri iyo ngoma, ngo mugume ku myanya y'ubuyobozi muriho. Igihe kirageze ngo ibyo byose Imana ibyambura ijambo n'agaciro, hanyuma yimike ibyayo, ihindura amateka y'u Burundi. Kandi ni ukuri bizagenda neza, Burundi buzaba bwiza, Burundi inzara izashira, ibibazo bizashira, Barundi bazaba bamwe, amoko azashira, ivangura rizashira. Mureke ubushake bw'Imana aba ari bwo buba muri icyo gihugu. Mwebwe ntago muzi gusenga, ariko kubera ko data ari umubyeyi amenya ibikwiriye. Uzareba inshuro nyinshi iyo usenga, Imana iguha ibiruta ibyo wasabye. Kiravuga ngo mutarasaba mba nzi ibyo mugize gute mukeneye. Mu Befesi ikavuga ngo ibasha gukora ibirenze cyane ibyo dutekereza, kubera ko twebwe abana b'abantu dutekereza buhoro, twebwe abana b'abantu dutekereza hafi, dutekereza ibiri hafi. Ariko data kuko ari umwami usumba abami bose, uvuga bikaba, utegeka bigakomera, wamenye ibidukwiriye, amenya iby'umumaro. Mureke data akora ibyo yagambiriye ku Burundi. Data turagushimiye kuri Imana nziza, turagushimiye ko udukunda kandi utwitaho, turagushimiye ko utureberaho tutabasha kureba, turagushimiye kuri Imana idukunda kandi twitaho. Nushimwe nuhabwe icyubahiro. Ushimiye ko wongeye gutekereza ku gihugu cy'u Burundi, ushimiye ko wongeye gutekereza kuri Afurika muri rusange. Ushimiye data kuduhaye ijambo, ushimiye kuduhaye uruvugiro, ushimiye kudukuyeho amabyi badusize, ushimiye ko ugiye kuduhindurira amateka, ushimiye kurengera Abarundi n'Abarundikazi, ushimiye yuko ugiye kubaha umunezero, ushimiye yuko ugiye kubahindurira amateka. Nubwo babona bikomeye, nubwo bihebye, nubwo babona nta nzira, ariko data ugira inzira zirenga ibihumbi. Iyo uvuze biraba, iyo utegetse birakomera. Ni wowe wimika abami kandi ni wowe wimura. Mitima y'abami uyifite mu biganza. Imigani 21 umurongo wa 1, ngo uyiyobora nk'uyobora amazi mu migende. Ntago wananirwa kubikora. Witwa ushoboye byose papa, witwa ushoboye byose, witwa ushoboye byose. Urashoboye kandi urihagije. Ngaho tegeka uganze, ubwami bwawe aba ari bwo buzi Burundi, ubwami bwawe aba ari bwo buzi Burundi. Ubagenera ibyo ushaka, ibyo ubona bikwiriye, ubarengere kandi ubatabare, wiheshe icyubahiro, uteshe agaciro imbaraga z'abarozi n'abarozikazi, uteshe agaciro ibigirwamana byose bikorera muri icyo kiriya gihugu, uteshe agaciro ibitavuga Imana byose, uteshe agaciro ibyishyize hejuru ibyo ari byo byose. Twike ukongora imbaraga mbi zose, hanyuma utegeke uganze. Ibyo ushaka aba ari byo bibaho, none n'iteka ryose. Amen.